Yo mumeze mute bantu banje nizere ko mumeze neza najyo mbo meze neza nyaboneka reka nkwinginge ngubivanye ku mutima ibyo urimo ubu biretse turangize ino case. Ino case tuirangize imaze iminsi ibintu byinshi bivugwa hirya no hino mbuga nkoranyambaga kuri X ama spaces yarakozwe abantu barasakuje abandi barakomanse abandi batinye kugira icyo bavuga baricecekera bagati wo kabyara wese tubigenze dute nyine ko byarangiye abandi baravuga ati Bwiza naceceke byararangiye abandi bavuga ati Knowles ni mu mureke byinshi byaravuzwe cyane benshi barambwiye ati Thecat watugize ikintu tubwira kuri no case kuri no saga tukamenya ubwo bihagaze tukava mu rushishu. So nkuko mubizi rero burya wa muganirika tujye tuvuga ibintu bive mu murongo nako bive mu murongo tubishye tubisimbuza ibindi reka ibi ngibi nabyo tubivuge bive mu murongo hajye bibindi. So bimeze gute rero hamaze iminsi hari uruntu hagati y'ibyamamare kazi nyarwanda bibiri ubwo ndavuga uwo bita Butera Knowles ndetse n'umukobwa Bwiza. Aha ngo bimeze bite nimba ntibeshye hari ku itariki esheshatu z'uku kwezi kwa karindwi ubwo umusaza perezida wa Repubulika yajyaga kwiyamamariza mu karere ka Bugesera. Icyo gihe ababibonye bose barabyibuka Butera Knowles yafashe ijambo ryiza yavuze abantu benshi bakanarishima cyane avuga by'umwihariko uburyo ashimira perezida wa Repubulika kuba yarafashije abanyarwanda kwigira ndetse arakomeza aravuga ati byatumye nge nka Knowles nk'umuhanzi kazingiraho nivanangiraho ngera nza gushakana n'umugabo wanjye Krema tuza gufata icyemezo cyo kubaka urugo mu kubaka urugo duhitamo kutuzajya kubaka mu karere ka Bugesera. Icyo gihe abantu benshi ntago babyifuzaga cyangwa se b'inshuti za hafi baravuga ati yewe oya ntago mwajya mu Bugesera mwuka byarama hariya ni mu giturage ntago mwajya yo hariya ni mu giturage ni gute abantu nk'aba star nk'amwe ibyamamare mwajya kubaka mu Bugesera. Ariko nge n'umugabo wanjye twafashe icyemezo turagenda tukubaka mu Bugesera ku kasozi bita Karumuna. Ati nyakubahwa rwose turanashima cyangwa se twishime kumva yuko nawe wubatse cyangwa se utuye i Bugesera. Ubwo yabwiraga perezida wa Repubulika birumvikana ari ibintu byo kwishimirwa ndetse avuga yuko nyuma y'ukumva ayo makuru byatumye abwira n'abagenzi be ibyamamare bitandukanye ngo nabo baze bimukire mu karere ka Bugesera by'umwihariko ku musozi wa Karumuna. Ibyo bintu byari byiza kandi birumvikana nta kibazo na kimwe kirimo kabisa. Perezida wa Repubulika naramubwira ngo kabisa ndabyishimiye ubusabe bwawe urabizi icyo umusaza yemeye of course aragihigura. Ejo bundi rero mu minsi itatishize ntabwo nibuka itariki neza twagiye kubona tubona umusaza perezida wa Repubulika nk'uko yabyemeye umuhigura wiguye inya Rwanda zirabyandika ibinyamakuru byose birandika bare posting on hose ewa na social media Twitter and hose atandukanye ibintu byiza cyane kabisa urumva nkuko umuhigo wari wahizwe urahirwurwa. Abantu bamwe rero baza gutekereza bavuga ati ariko se buretse gatoya Knowles mu ijambo yavuze ko mu izina ry'abahanzi ibyamamare nyarwanda byose bituye Karumuna bituye mu karere ka Bugesera bifuza yuko bazamwakira cyangwa se bazahura nawe nk'umuturanyi wabo bafata Knowles ni gute byaba byarasabwe mu izina ry'ibyamamare nyarwanda twajya kubona tukabona abantu bonyine bagaragaye kuri uwo munsi ntabo muri Kina Music gusa ese nta bindi byamamare bituye muri kariya karere ka Bugesera. Icyo kibazo abantu benshi batangiye kwibaza benshi batangira kwibaza Knowles Kina Music nibyo byamamare byonyine bituye mu karere ka Bugesera ese ko tubonamo n'abandi noneho badatuye mu karere ka Bugesera bari muri no grouping y'inyine yakiriwe niho ikibazo cyaturutse kandi birumvikana abantu benshi batangiye kwibaza ibintu bimeze gutyo
ubwo bamwe b'inkwakuzi baratangiye baravuga ati none se ko tuzi ko umukobwa bita Bwiza atuye mu Karumuna mu karere ka Bugesera Bwiza kari icyamamare tuzi Bwiza katari umuntu wenda wavuga ati uyu nguyu wenda ni ntagari icyamamare wenda sinzi ukuntu wenda ubwo levo y'ibyamamare ukuntu bayibara wenda ubwo nabaza Knowles duhuye Bwiza katuturanye na Knowles mu Karumuna Bwiza akaba afite n'uruhare rukomeye cyane afite indirimbo ya mbere ya hitingaga A1 iri kuri hiti ogera Bwiza akari umukobwa uri ahantu hose Bwiza akaba atuye mu Karumuna mu karere ka Bugesera Bwiza ni gute we atagiye mu byamamare nkuko Knowles yari yabisabye cyangwa mu bastari batuye mu karere ka Bugesera bajya guhura n'umuturanyi wabo ariwe nyakubahwa perezida wa Repubulika abantu batangira kubirigira mu rujisho ati turabizi ko Bwiza aturanye na Knowles na Knowles narabizi ko Bwiza baturanye karitsi zimwe ni gute Knowles ngo yatekereje ibyamamare nkuko yari yabisabye mu izina ry'ibyamamare agahitamo yuko mu bandi bose bajyana arakina music gusa ubwo tuvuze Bwiza wenyine nubwo tutaramenya abandi bastari bose batuye mu karere ka Bugesera agahitamo kina music gusa none hakaza no kujya gutumira n'abatuye hanze y'akarere ka Bugesera aha niyo hantu haturutse ikibazo abantu bamwe bati muwe muretse Knowles afite uburenganzira bwo gutumira uwashatse ibyo turabyemera afite uburenganzira bwo gutumira uwashatse ariko yaba yigiza nkana kuko ajya gutanga ijambo yavuze yuko azatumira ibyamamare byinshi cyane bituye mu karere ka Bugesera ko bifuza guhura n'umuturanyi wabo nyakubahwa perezida wa Repubulika none se ni gute Bwiza n'abandi bagenzi be by'umwihariko Bwiza baturanye inzu ku yindi Karumuna n'ikimenyimenyi Bwiza akaba ahubwo yaratanze na Knowles gutura mu karere ka Bugesera kuko birazwi ko nkamaze hafi imyaka 12 atuye mu Karumuna buvuga ba Knowles baje bahamusanga so iki nicyo kibazo rero ho cyaturutse abantu ba hafi begereye Bwiza amakuru batangaje bavuze yuko ikintu kimwe cy'ambere cyababaje uyu mukobwa mu buzima harimo icyo we yafashe nka betrayal cyangwa se kugambanirwa kuko rwose arabyibuka ngo Knowles afata ijambo mu kare ka Bugesera akavuga gutyo rwose yise yumva ko na warimo kuko ari umuturanyi we yumvaga ko byahinda kose nibajya guhura bazahura nk'abantu benshi nk'abahanzi bubatsi mu kare ka Bugesera cyangwa se byamamare byatuye mu kare ka Bugesera kuva kera katumvaga yuko rwose Knowles yamusiga ariko rwose ngo ku munsi wa nyuma hari n'abavuga ngo urutonde rwari ruhari rwose bakoze rw'abantu bose batuye mu kare ka Bugesera b'ibyamamare ngo nabwize yari ariho ku munota wa nyuma hizira bo muri kina music gusa n'ikimenyimenyi bihamagara n'abadatuye mu Karumuna na gato batatuye no muri Bugesera bafite icyo bafana ba hafi urumva bamwe bagiye bana posiga kuri Twitter bavuga ati ni gute wajya gutumira muri umuntu wa Crema udatuye muri Karumuna ugasiga umuturanyi wawe Bwiza ati aho ngaho umuntu batareme kibazo bamwe bakavuga ati se mwokagira mwokabyara mwe ubundi mwibagije abo muri kina music murabayobewe murabizi neza ko kuva kera baharanira inyungu zabo ibyabo bibareba nibyo baharanira ibindi ntago bibareba bo bakaza ari kina music babantu bafite ngakantu ko kwikunda so hariyo niyo debate yatangiriye abantu bamwe batangira gushinja abandi ibindi bintu bakwa ati ni gute Knowles nk'umuhanzi kazi mukuru umuregendi wakwanga ukirengagiza nkana murumuna bamwita murumuna mushiki wawe muto ku kintu nk'iki ngiki abantu bakavuga ngo iyo wari ubwa mbere bibayeho ibintu nk'ibi wenda twari kubyumva bakavuga ati Knowles agira pattern y'aka kantu ko gusa nkaho ari ishari agirira bagenzi be babahanzikazi bamwe bagiye bakomanta bakavuga ati ntago ubundi se murabaza muyobo ibyo Knowles yakoreye abagenzi be bahanzikazi mu myaka yose yashize ubu se ntago muzi ibyabaye kuri Marina Debora umuhanzikazi yari yaje muri ki mu murwa arimo kubica bigacika n'ijwi ridasanzwe
imihanda dogera abantu bagira ubwoba. Murabyibuka icyo gihe Marina za yaje muri game yafashwe bugwate n'abantu bo mu Kina Music. Bari ba gatekeeper ba game. Bari gize gatekeepers ba game nyarwanda. Nukuba mu magambo make nta muntu washoboraga kuba yapfumura ngazamuka gira hagira muri showbiz nyarwanda adaciye cyangwa se dafitanye umubano na Kina Music. Bari barakabye ama radio. Izo za Kiss FM zirwaga zibacuranga ntago shobora kujyana indirimbo yawe kuri Kiss FM babe bayikina udafitanye umubano mwiza na Kina Music. Indirimbo za Knowles zacurangwa buri munsi. Indirimbo za Knowles nizo zahoraga kuri playlist cyangwa se abandi bahanzi bo muri Kina Music. Reka tujye tubivuga nta mpamvu yo kubica ku ruhande. Urumva abanyamakuru ba sport bahe yose ku maradio yose zose zabaga zivuga neza Kina Music. Umuhanzi batashakaga bahamagaraga nawe kuri radio bakamubwira ati yo ndirimbo ivana muri playlist bakakuvanamo. Bari barigize gatekeepers ibintu game mu Nyarwanda. Bari fashe bara nta hantu wapfumurira. Ibyo bintu muzabibaza abo bitaga ba Christophe ibyo bamukoze barabizi. Urumva? Urebe ibyo noneho ibyo Marina noneho kuzura umukobwa cyabaga ari ikibazo gikomeye cyane. Marina yaje yimba ari umwana ufite imana iteye ubwoba. Aka kanyamwe umwicaje yabikubwira akagusobanura neza ibyo bamukoreye. Uribuka ibyabereye Musanze umunsi nimba nibuka neza cyaje gitaramo cya MTN. Urumva? Butera Knowles ajya kuri Marina abanza kuri stage araririmba abana barasara abafana barasara Butera Knowles aje kuri stage ateyijwe rekata ahubwo abantu batangiye kuvuza bu uwo munsi cyakurikiye niki ibitaramo byose byabisigaye mu road show Marina baramwishyuye bamwishyura amafaranga ye ajyanye na za road show zase sigaye ariko baramubwira ati ntuzongera guperforminga kuri stage iriho Knowles byarabaye. So angari hazi kibazo ugomba kwibaza ese koko iyo bitabaye rimwe bikaba kabiri bikaba gatatu ibyo bintu byabisobanuye iki nihandi n'abantu bamwe bavuga ati abantu bashyigikira Knowles muri bibi muri no side wenda ndabumva akavuga ati Knowles yagiye kuri stage avuga ijambo ryiza anisabira nyakuba president republica president nyakuba aramusubiza ubwo birangiriraho. Yes birumvikana ariko ku ruhande rwa Knowles haba harimo akabazo umuntu muraturanye urabizi neza wasabye mu izina ry'ibyamamare uhisemo kumwibagiza nk'adahari. So niya pattern rero sinzi nimba udashaka ko abandi bagenzi bawe bashininga nimba utabyifuza ngiye nicyo kibazo n'abandi bantu benshi bagize ku mbuga nkoranyambaga ariyo mpamvu abantu benshi bakomeje kwibaza akavati se ibi bintu bishoboka bite ni gute Kina Music ariyo nyine yataninga hapo kuri rya munsi n'abadafite aho bahuriye na Karumuna cyangwa se Bugesera bo bakaza abahatuye by'umwihariko umuturanyi wawe nawe uzi neza pe Bwiza ukamusiga nicyo kibazo abantu bayageze bakaba ati ibi ingeso dusanzwe tuyize benshi bagiye bohereza ubutumwa bwinshi cyane bavuga ati ah ako se mwebwe murabaza amenyo y'inkoko harya babyita sinzi umubwa ni mu kinyarwanda bawuvuga ubwo murabaza ibyo namwe murabiyobewe murabayobewe aho muri Kina Music ni mubazi ni gatekeepers bashaka kwiharira utuntu urumva bashaka kubyiharira bigume hagati yabo n'ibiki byose. Yes birumvikana ariko ari ibintu ukora rwose mu maso y'abantu kagaragara nabi nk'umu legend wagakwiye kubufata ukuboko bagenzi bawe urumva ugaranira yuko batera imbere urumva nushake kuvuga kumva ko ibyiza niwe byagira wenyine numve yuko ngo rimbo so indirimbo cyese ubu ngubu ntago byakunda hari kera game umwe arayifasha ubu ngubu byaje kurangira showbiz yaje yaje guhinduka kwa kuza kwa social media kibugira cyagura za radio mwari mwaraguze ubunyamakuru mwabaga mwacometse udufaranga bucece basanga nta kindi babikora za radio basanga nta power gifite ubu ni imbuga nkoranyambaga platform YouTube abahanzi baragutse ubu ngubu nta kintu mwabakangisha urumva. So nimba hari resentment yuko ari abahanzi b'abakobwa benshi baje Knowles uyu munsi akaba okay nta wamusuzugura aracyaririmba ariko kuba kiririmba ni ukubera ko nyine wenda bafite studio mu nzu ariko ibi bintu naga byumvikana. So tutavuze byinshi rero nuko umukobwa Bwiza abamwigire rwose byaramubabaje cyane ntago yumvaga ko bya ibi bintu yabikorerwa n'umuntu bitabutera Knowles nuko nguko bimeze uretse na Bwiza n'abandi bantu benshi byaba birujijo bakavuga ati ni gute tuzi ko Bugesera tuwemo n'ibyamamare byinshi akaba hataninza hapo Kina Music atarimo n'abatahatuye nabo bakazi ngayo nguko rero nguko uko bihagaze icyo nicyo kintu cyonyine cyateje ino mpagarara.